Munsi sinzongera gusanga uri kunyumviriza wowe. Utazi ukuntu mfite vieux ukaze. Karakasana se karabakanira? Ni akadage mwana. Koko se? Yesu niye mana, ndandume safisi. Ako boss, umva mubwire. Ibi ni ibiki koko? Nta mwana, nta se. Ubundi ibi ni ibiki ko amaze kubirambika? Nta soni. None ubundi wowe ko wari wambwiye ko utarya inyama, nkawe wiyunguje ute? Nandi kumva umunyu wa te, n'uyu munyu uteka. Kumva umunyu. Ni daga ubu ngubu azi ngo tugiye gusenga. Uretse nkubwire rero. Usigiye he wowe? Ngiye kwirebera umutipe tu. Ariko reka nkubwire, njyewe buri munsi mbona uterura riteye, ariko uranga ukaba amakongoro. Ibi nzabigira nte? Kizemo akawunga sha. Ntureba akazi kari. Ewe. Byihanganire rero, ntabwo ugomba umunsi wumva ufite umwanya maze dushaka ahantu tujya. Denko rimwe. Katanaranga kabiri. Denko gatatu. Ase mwana wasaze ma. Nsigaye nkureba nkabura aho nkwirwa, nkumva umutima wanjye, baba mana we. Reka nkubwize ukuri rero, uburyo nsigaye ngukundamo, ye mu minsi iri imbere ndashaka, ewana, ndashaka kuko bavuga ngo ikiraha, mu minsi iri imbere ndashaka mvuze kuremera ntabwo wabyumva, ariko ndashaka kukwatsa nkugire umuzungu. Kiriya kigorera chérie, ewana, nubwo tubyaranye kabiri ariko mba mbona naribeshye. Kuva waza mu buzima bwanjye nsigaye mbona naribeshye. Uzi ko nsigaye ndarandira, nsigaye ngera mu rugo nta byishimo, nta ki ibaba, ahubwo nkumva ahubwo se Ko mbona ufite irari ryinshi? Harya ubundi nta maroji bagira? Ntabwo mbese twabaza tukumva uko bimeze. Kuki twicaye hano? Nta njye mba numva mba nkeneye kwicara ahantu hatuje hameze neza. Se wa mugore wawe wasanze twagiyemo none ntiyatwica. Waretse tukazashaka ahandi kure atari hano hafi yo mu rugo. Ariko icyo kintu nicyo. Chéri, nawe urabizi uriya mugore wawe amahane agera, ntabwo hano byakunda pe. Ihangane dushake ahandi hantu tujya. Rasheli ambereye ikigeragezo, Rasheli ambereye ikigeragezo. Uzi njya nicuza, ubundi nyine wari uri he? Yasha, wumva nanjye nyine ndagushaka, ariko ntabwo byakunda. Uzi Nawe noneho uburyo njye ndi kugushaka na ntabyemye. Ubyihanganire rero, nta kundi. Ubwo mu munsi wumva ufite umwanya nzaze Ariko- dushake ahantu tujya. Ejo bundi reka nkwereke, sibyo? Reka nshaka ahantu nzohereza Rasheli, sibyo? Nimara kuhamwohereza nzahita nkubwira uze undebe. Mfite n'ibyana byanjye bibiri by'ibikobwa banatumye bitava mu rugo ukuntu, ariko uwo munsi nzabaha liberté bagende. Noneho nibamara kugenda, we nzahita guhamagaruza. Nta kibazo. Kwanza ejo ngenda umva nabyimbye ahubwo se. Ubwo gahunda niyo, nta kibazo. Nanjye Ejo uri tayari? Ndi tayari. Uri tayari? Uri tayari? Ndi kuvugishwa kubera uburyo baba we. Ubu se ejo hazagera ryari koko? Hazagera akira utwereka. Ariko se garuka. Ha! Rasheli, Rasheli, byihorere ako. Nta kibazo, nta kibazo. Ahubwo njye ndashaka kumumenesha, ndashaka ubundi wamumenesha buriya, ariko uriya muntu ntidukwiranye. Hi? Wamumenesha ubundi Reka wowe ubundi tukibanira. ndakwemera. Ubundi tukibanira, hari icyo ibyo bintu byaba bitwaye? Sha, nta kibazo. Serveur, zana yandi sha, ndabishaka, ariko turarwana uyu munsi. Aka nakomera noneho nkomeye inka yanjye mbere kajyana nikorashe ugize noneho kurajya wiyogereza ibyombo sha. Wagira ngo byogerezwe nande? None ibyana nabyaye by'ibikobwa biri hano mu nzu, wiyogereza ibyombo gute? Gusa ntibakiryamye. Ngo ngwiki? Ubu ntibakiryamye. Mana, saa 5 wagerahe? Cya kibando cyanjye kiri he? Ndabakubitisha nta Abantu bangana kuriya sura. Wagerahe akorashe? Ngereka nkubwize ukuri, ibi bintu njye ibyana birananiye, ibi byana birananiye, kandi nawe mbona ubigiramo uruhare. Ibaze kugira ibyana by'ibikobwa bibiri, warangiza ukiyogereza ibyombo n'iki? Ubundi se batase? Odrey! Nikorashe nta n'urusa, wowe nakuvumbuye wowe. What? Ni iki? Turashize none. Niko. Se papa, ko wenda kutwica? Muveyo hano, muveyo hano! Navumbuye ko nyoka araborora sha, nyoka arabora hano mwese, nta n'urusoni. Wowe urarera gikora defense, eh? Erega aba bana bamaze kuba bakuru, ntabwo ari abana bo gukubita. Ni wowe byose ubitera, mbona ari we byose ubitera. Kugira ngo Urashaka kunderera abana gikora defense, igisirikare cyaraje. Iki papa, twakoze iki Niko. gituma Ni udusohora? gute mwifata? Ese ubundi ko mwambaye gutya, mbona mwisize ama make up n'ibiki byose, mugiye he? Tugiye gusenga. Mugiye gusenga? Sinakubwiye ngo nderera abana gikoro defense? Mugiye gusenga? Baba badasenga. Mugiye gusenga, mugiye gusenga, mugiye gusenga. Winyicira abana. Basenga, Winyicira basenga. abana. Numva ko uri Baba badasenga se? Niko. gusenga. Hano, hano, hano! Nkubitira abana. Aba bana. Nkubitira abana. Niko, aba bana ni wowe utuma badusuzugura, nako bagusuzugura, kuko ngiye hari we. Aba bana bamaze kuba bakuru. Winyicira abana, winyicira abana. Aba bana nshaka kubarera Bamaze kuba gisirikare. bakuru. Papa, Nibo bagomba kwifatira umwanzuro. Umwanzuro wawufashe gute? Bawufashe gute njye narababyaye? Ni gute ushobora kwiyegereza ibyombo ufite abana b'abakobwa bangana gutya mu nda? Bazajya bazinduka babyose. Babyoza? Njye reka mbabwire mwebwe we, je t'abri qu'est-ce que c'est ma babura we. Nkubitira abana. Ni bose we. Nkubitira abana. Okay. Nkubitira abana. Okay. Nkubitira abana. Do. Shh. Egerayo. Winkubitira abana. Egerayo, va hano. Winkubitira abana. Va hano. Winkubitira abana. Vaho ngaho, vaho. Vayo, vaho, vaho. Vaho. Niko. Igihe mba nahereye mbabwira ni gute mama wanyu yoza ibyombo muri hano mu nzu muri kwitira ama make-up n'iki? Tugiye gusenga. Ibyo bintu murumva biri kujyana? Mugiye gusenga? Mugiye gusenga? Mugiye? Gusenga. Mugiye? Mugiye? Wikubita abana. Mugiye? Wikubita abana. Ngo mugiye? Wikubita. Ngo mugiye he? N'undi munsi byongera kubasanga mu nzu mama wanyu ari koza ibyombo muri mu bintu ntazi ibyo ari byo n'ibiki, noneho nzabacomeka ku muriro. Turi kujyana neza? N'undi munsi nzongera kubasanga mu nzu mama wanyu ari nta n'urusoni mwebwe ngo mu nzu mama wanyu ari kwizita mu turimo hano, mu kanya araje ajye mu masafuriya ateka ibiryo muri mu nzu, nta n'urusoni. Nzongera gusanga mama wanyu hari uturimo ari gukora, niyo yaba ari akantu gatoya, muri mu nzu. Njye ntabwo nabizera bajya gusenga. Kuva ryari se bajya gusenga? Uretse ko bajya gusenga bisize ibintu ndaje madamu. Yagabanije. Icyo nakuzaniye wowe cyo kujya ucyogoza wowe unuka. Ntacyo ari cyo wanzaniye ariko. Nimba ndi kukubwira ngo izi saha wakagombye kuba uri guteka, none nkaba nabwo uri koza ibyuma, uri kuririmba ahangaha. Njye nakuzaniye kuba umuhanzi ahangaha, nabwiye ko nyine abandirimbira. Ako vipi zawe ariko ubundi bose. Hani daga ubu ngubu bazi ngo tugiye gusenga buriya. Nkubwire. Kozi ye gatatu kane gatatu. Sinzongere kuvugaho ngo uterere hejuru, urabyumva? Okay. Uri kumva? Ndabyumva kabisa. Njyewe umbabaje. Oya hari none ntazibana zidakubona amahembe ariko. Ubejo wundi uri kunyishyuza ngo itariki zageze, urumva? Oya utazi n'isaha wogereza mu cyumweru. Isaha uba ufite ahangaha ntabwo ibara. Mu cyumweru cyangwa uyambaye by'umurimbo. Oya ntuzi isaha ntabwo ibara ariko ntabwo wabura kunyobora igihe, ariko umushahara wo ni mu cyumweru gito. Niyo se kuki wahinduye akazi? Ibintu uri kuririmba ahangaha ntabwo nakuzaniye kundirimbira bro. Urumva ntabwo nakuzaniye kuririmba ahangaha. Alo. Chérie, bimeze bite? None siko nahageze, navuye mu rugo nyine nari nzamutse muri wa muhanda aho wari wambwiye turi buze guhurira. Banguka. Wowe ukumva wanyumvishije? Nakumvise. Ugomba kumenya ko nakuzaniye umurimo ahangaha umwe koza ibyombo ugateka. Ibintu byo kurimba wapi? Kuko ntabwo nzi njye wabaye umukozi wo mu rugo yabaye umuhanzi. Uri umuhanzi se? Oya. Ntabwo uri umuhanzi. Okay, ibyo tubireke noneho. Hariya mu nzu masaza amafaranga 25,000. Urukumva? Urabizi ko kuva hajya hano muri urugo rutajya rurya nabi. Ngiye kuzana umushyitsi hano atacishamo ijisho. Utongera gushiririza ibiryo, reba iriya safuriya ukuntu wayihinduye umukara. Utongera umva kumvikana ugomba gucisha bugufi kumva ibyo nkubwira. Utongera gushiririza ibiryo nk'uko byagenze, urumva? Ejo bundi watetse inyama cyangwa wazimazemo sinzi uburyo byagenze. Nagutumye ibiro bibiri ariko nasanzemo iriya gazi bashyizemo ibyo twatetse, hari ukuntu mfungura umuriro. Areka amayi nawe kabutindi y'umukozi iri ahangaha. Gazi irya ibiryo gute? Usibye ko numvise ko zari zihiye ariko n'iriya gazi hari ukuntu igenda ishunashunaho gato. Okay, reka tubyihorere. Uragura umuceri hariya, supageti hariya hirya, kandi kwa Kazungu hariya niho bagira supageti ziryoshye cyane. Urumva? Ibintu byo kujya kugura ibintu bya sogatomu n'iby'inkene Starisa OG, urikumva? Urikumva? Umuceri hano ndumva mu nzu urimo, isukari irahari, ka cyayi hariya muri muza mu iteremusi ushyiremo, urikumva? Noneho rero ngendagiye kandi nsanga n'uwakorobye hasa neza, bimeze fresh. Ese wowe umeze ute, ko njye numva ni mu rukundo, umeze nk'indirimbo ya nyuma mu matwi yanjye, nta zindi ndumva. Ah, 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 ah. Yo, yo, oh. Bébé, bimeze ute? Sawa. Ndakubona warakeye we, niko? Nawe umeze neza. Ariko serekeza ndebe iyo miterere, ni ukuri muheruka kera cyane. Chéri wanjye, biteze? Cyameze neza, nawe ndabona umeze neza. Jana ari gukumbuye bya hatari. Nanjye nari nkumbuye Uretse cyane. ko watinze se? Nyine nabanje gukora imirimo yo mu rugo. Uje gukora imirimo yo mu rugo? Watinze amasaha 3 na 5 uri koga. Ko ntabwo natinze, nabanje gufasha mama imirimo kugira ngo mbone kuza. Ubone kuza, umeze neza bya hatari. Yego, meze neza, nawe ndabona umeze neza. Nawe ndashima Imana n'abandi bantu bakeya, nawe urimo, ariko muri abo bantu bake nshima. None se shaka ikizuba rero, ubona kimbangamiye bya hatari, tube tugiye mu Izuba nzu. ntacyo ritwaye. Ah, ririmo rirambangamira, nawe ndi kubona ririmo rituma rikubangamira. Twibete mu nzu, ibindi tubiganireho mu nzu, mwana. Mu nzu ntabwo. Ese ntabwo uri kumva ubushyuhe buriho hano? Ya amasaha yagiye. Ajya he kandi ari gukiza akanya se? Ubu iminota 2 amasaha aragiye. Nawe umeze neza cyane. Chéri. Nari mukumbuye cyane. Umva, reka tuve mu muhanda, ibindi turabivugana, twigendere. None se ejo bundi ko nakubwiye ngo uze, wikutaje? Ndaje, ukuntu mfite viyu kazi. Kariya kasaza se karabakanira? Ni akadage mwana. Koko se Yesu niyo mpamvu ndandume safisi. Rero reka nkwereke isasa rero, sibyo? Wenda kuko ari akazi he kaba kanabagira ngo ntagire abantu babashuka, we ntabwo ngushuka. Ukunda rw'ukuri, reka. Ukunda rw'ukuri, ntabwo nzigera ngira ne mushuka nkujyana mu bintu bidafite 12, sibyo? Ariko nawe wumbeshye, ubuse ntabwo uri ba bahungu bo muri iyi minsi? Ab'umuhungu b'iyo minsi njye sindimo, sinteze guhinduka n'ibihe byahinduka, nzahora ndi ukomeza, nzahora nkunda ibintu biri roje. Tugende mu nzu mazi tuve kuri iri zuba, ndikumva. Ya mu nzu ntabwo najyamo, amasaha yagiye, ahubwo ndashaka Ni iminota 2 gusa. Njye nongere ngusure, kuko papa uri hariya amasaha. Ese uje kurahura? Ya, ntabwo naje kurahura, nuko nabonye mukumbuye. Ese ubu urajya uza iminota 2, ngo uragiye iminota 2, uragiye, ubwo se n'ibyo waba urimo urankuramo? Chéri, nari nkukumbuye, nanze kugira ngo utaza kugira ngo nanze kuza. None se ubwo ukunda bamusura iminota 2, ubwo uransura? None se nkuko basi naba mpagaze hano hejuru ugacara ku muhanda aho iyo wagiye. ntaza se wari bubabare? N'ubundi byari kurutwa nuko utari kuza, n'ubundi bituma n'ubundi uranambabaje. Si aka kanya ushiraka. None se reba ubu tuvugana hashize iminota ingana, nta n'iminota 2 irashira ugeze aha ngaha. I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Ah, ndagukunda. Twahageze. Kabutura we, kabutura, kabutura! Karame boss. Ariko wumva na ehe simwifatiye. Ngaho. Ntakubwira. Ariko chéri, ahangaha rero nahuye n'icyorezo buriya cy'umukozi bita kabutura. Uyu mukozi yumva nabi. Kabutura, ntabwo nakubwiye ngo iki? Ntabwo nkwifatiye, chéri. Ahangaha ngira umukozi rero ni icyorezo, namubujije ibintu bishoboka byose ariko ntiyumva, nagira amatwi yumva. Nasize nkubwiye ngo iki we mbese? Kabutura. Ako None se chéri, uyu ni umukozi, ni boss hano, ni iki? Reba, uyu ni Dore. umukozi ariko Dore, yigize ubwo nawe akara kajya hehe, yigize ntabwo ajya yumva neza. None se ko Azimariye mbona mu wagira nkono. ngo ni we Nari nakubwiye ngo iki? Ase boss, urahinda uneza ino nshoreke yawe. None se njye wagombaga yuko nteka? Ndakubwira ntiwongere gukanja we, hagarara aho ngaho, wongere gukanja mite. Umva iyo misaya mpita nyikubita amenyo yose ahunguka, hagarara ngo uretse kuyimira wowe. Urambona uraseka, uraseka na soni. Yamiritse. Akubwiye ngo uhagarara uretse gukanja, urumva nagukubita amenyo nkayarimbura, urayisohora mu kanwa, uranyumva? Akanyama kamwe akangaka. Wembe kiri. Ako rero ni nawe utangiye kuneza bose we mayoneze we ngo uje kurya inyama hano. Iwacu se nta nyama masize? Atugare. Inyama zanyu nshaka. N'ubu ntuza. Ntabwo ari inyama zanyu. Uje kurya inyama. Ntabwo inyama zanyu arizo zinzanye. Uzanywe n'iki? Uzanywe n'iki? Nje gusura chéri wanjye. Chéri wawe? Ndi mu nzu n'iminota 2 gusa, man. Chéri, ntabwo najya mu nzu kuko urabizi nari ngukumbuye pe. Erega ni nko gukozaho. Ntabwo biri Uri butinde. hariya namusize mu rugo, urumva ubu ngubu ndamutse nize gatoya sinanarutaha, urishimira ko nataha mu rugo? Ntacyo agutwara vieux wawe, man. Vieux wawe ntacyo agutwara, ni ukwikarakasa bikarangira aho ngaho wantu, ibyo nabirenze. Wowe ntabwo umuzi. Nta kintu agutwara, tugende, man. Reka nzashake umunsi nze papa adahari, dore ubu ngubu namusize mu rugo, nze ngusure, urabizi ndagukunda. Ariko ushaka ikintu, ejo bundi warambwiye ngo ndaje nshaka umunsi nzi, n'ubu urambwiye ngo ndaje nshaka umunsi nzi, none uraje ngo ubu uragiye, nzane ikibiriti ngohereze ujye gucana se, nicyo uje kureba? Kabutura n'ibingibi ntabwo nabikubwiye, ntabwo. Mana, wimbihiriza umunsi wanjye. Oya chéri, navuze ko ngiye gusenga kandi navuye mu rugo kare, dore ubu ngubu tugeze saa 5:30 kandi nasize mu rugo papa ahari, kandi umuntu wagiye gusenga urabizi ko saa 6 aba atashye. Ubwo ufashe umwanzuro nyine urakarenza. Nzaza kugusura papa adahari. Ubwo se noza n'ubundi ukambwira ngo uragiye? Oya, ntabwo nabikora. Ah, kundi nyine agenda. Kabutura, nakubwiye inyama naguhaye ugomba guteka ntabwo zakabaye zingana gutya, ibiro 2 bizi hasigaye zingizi gusa. Ariko njyewe wagiye nagusobanuye, nakubwiye hagati yanjye n'iriya gaze hari ikintu kigira ibintu tuba. Icyo kibazo nshaka kukigaho, ibintu wari umbwira ngo hagati yawe na gazi, gazi ry'inyama gute? Wowe wagisambo nawe wabwiye wari wowe utariye wowe ugende. Urarinda. Ugende turashwana kandi wowe ndakwirukanye, nakwirukanye. Kwambwiye yuko utarya inyama, ibyo ngibyo Arayiriye. Okay, nanjye noneho kanange ngiyi nimba ari n'ubundi uri kuzirya, fata fata, ajya koza hariya, fata. Chéri, ntabwo uri bumerekeze? Nta kundi nyine se nabigenzana, ngende nkwerekeza nyine ese. Ubizi ko dukundana. Ahaha. Ati fata ajya koza, wowe uri kumbwira ngo iki? Ntabwo ari wowe uzimaze aka kamwe mfashe ni kabuturaho. Akoreka nkubaze buri gihe. Tekereza aho wavuye, wibuke ubuzima nagukuyemo, ambesere we, ariko njye urambabaje. Aho se bose nkubabaje uti? Nkuhe guteka inyama nze cyangwa urazimaze, uzimariye mu nkono, nta soni. None ubundi wowe ko wari wambwiye ko utarya inyama, nkawe wiyunguje ute? Nandi kumva umunyu wate, ni uyu munyu uteka. Kumva umunyu. No mu rugo rega nzisizeho inyama, uri kumva numvaga umunyu uteka. Chéri, mwihorere, ngiye kuzagura ibiro 10 ducere tuzirye ino mbesere y'umukozi iri kure. Bintwari. Nzakugaburira amavo. Bintwari. Twigenderera, sigara woza iyo safuriya agera ku. Ahubwo ubu nibwo ugiye kurya inyama woga. Ambwa. I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Ah, ndagukunda, ndagukunda. Turashize noneho. Ako bose, umva mubwire, ninjye nawe sha, ninjye nawe. Turashize We. noneho. Mayoneze wowe uramenera isosi. Umva we mbese, ntundi munsi ntuzongere kunyumvira. Njyewe narimo mwumviriza ko naheje kwirebeka ibishyimbo bishirira. Urabirebye, ndabibonye, ah toka. Akarego kagufasha, urumva wayagaye. Turashize noneho. Aho ndakubona sha. Aho ndakubona, kora ibyo mukora musohoke mikoro. Turashize noneho. What? What? Opa! létí, gbẹ́mi tabayé. Ariko se wa muhungu nkuko uri mu biki? Sema Mary mani wowe ako nagubona ko mba ngira ngo nkore iwe koma. Ariko reka nkubwire, njyewe buri munsi mbona uterura riteye ariko uranga ukaba amakongoro. Ibi nzabigira nte? Biriya bigori nasize nkubwiye ngo ubitore. Mva mani. Umva, mani genda imani. Mva nkubwire wa muhungu wa gasa, guhera ku isogisi ndakugurira unyita mani nkandi Umva se. Reka ariko bantu ureba. Atansiyo, atansiyo, ntambona ngo ariregura akigira parasitike, nta soni. Akomeye ko mba numva wagigi. Ubundi ubwo roho mutagatifu uterura ritari we biriya bigori nibyo gusheshamo igikoma, nta soni. Buri guterura ritari kandi mukabijya ku meza uri gushaka ngo icyayi kiri hemeri, icyayi kiri hemeri. Umva reka nkubwire, bayo hano umbwire uburyo. None Mary bigeze ko wagigiye cyane. Ese bimeze bite? Ibi ngibi ni ibiki? Ntabwo ari ibiryo. Mva mari Mary nayo ngiyi ari ibiryo. Niko bashiki bawe bazajya baza ngo niba utegereje wowe uri guterura riteri, nzankugurira amasogisi, nkugurire inkweto, nkugurire ipantaro, nkugurire isengeri, nta soni. Ndebera ngo araceza nka kiriwanzenge. Ega Mary rero mva nkubwire. Mary, Mary iki? Ariko ntabwo bizi we, ntabwo ugushona ariko ubanza uje kuntu mbaze kuba nka bogari man. Umugore ukina nawe nawe uzi. Ubundi njye kuramuzi. Umva nkubwire, njyewe ntabwo nzabushobora, uzagenda uhige gato. Ako Mary nawe uri ntabwo njye nzajya njya mu kazi ngo nze nsange ibi bigori, nta soni we. Ako ni agasuzuguro. Uno muhungu nabyaye, abantu bararira ngo babyara abahungu, ubusa nk'uyamariye iki? Niko uzajya unsaba bogisa, umukandara ni njyewe, kwiyogoshesha ni njyewe, wiri guterura riteri. Abandi bana bajya gukora n'ikiyede, wowe ukirirwa unsaba amafaranga yo kugura buri kimwe, uri guterura riteri. Riteri sizakumarira iki? Ibyo bigango uzabikora se ugaburira umugore? Nta soni. Ako Mary we ntabwo. Mary, Mary iki? Ariko wari uzi ko n'amabeba se akunda abantu bafite runo. Yewe Yesu. Cyo bita tirisebusi. Ngo? Ko wanza ureba ariko Ngo Mary wowe iki? ntabwo ariko ubibona ariko wanza ukoreho wumve Mary. Ariko nararumbije. Uba wagegeye ariko wowe utari Marita kubibona. nararumbije ndebera ni ukuri kw'Imana urwo mpfuye. Naririye abakobwa, ndirira abahungu, none ni wowe mfite ugiye kunkoza isoni. Sama bebe kuna sigara. Banza urebe bino bigori, reka kunyereka ayo mati ntuze yawe. Mary bino bigori tujye tubireka ariko ubundi wowe. Reka buriya ariko uribuka cyaje mbere ko nasohokaga nakata ku rupapuro nkaba ndaguye. Nta biro ni ijya kubu ngubu. Icyambere cy'ishuri ryarakunaniye. Urumva? Riteri se uzayidepoza he? Ese we ntabwo wambyaye nawe uzajya nawe. Oya banza umbwire ahantu uzadepoza riteri. N'ubundi nakundi. So we iga warambyaye wireka ibintu byo kugiga. Ibi bigori ninsanga utabitoye turareba imbwa n'umugabo. Mary nawe rero naho ba Ariko nanga ibyo bintu bya Mary, Mary yewe we. Umva nkubwire man. Simba nshaka mu matwi yanjye Mary. Umva ariko nkubwire Mary. Mary ni iki? Umva nkubwire man. Ubu rero muri iyi minsi ntukabone ndi guterura icyuma. Ngo mani. Hari akabebi sigaye ndi kwiga. Ibyo ngibyo najya mbishobora. Ako wajya reka nkakubwira utuntu tw'ubwenge ubundi Mary wowe. Hari ubundi rero muri iyi minsi reka nkubwire utuntu twiza, sibyo? Kandi nawe unyumve nawe Mary kankubwire man pe, sibyo? Jewe muri iyi minsi hari akabebi ewan. Sigaye ndi kugigira muri iyi minsi ewan. Nako kananegetse guterura kugira ngo ewan. Uzabasha kumurera? Umva. Sanga ibigori wabitoye. Mary nawe none ibi nabankore. Nakundi nyine nabitaho nayo ko kwaka byihorenza aho nzabikura. Nanjye aha handi ndayakura mugenda. Ibyo vuzi sinishaka. Bagahungu. Je nubundi nzaho nzayakura reka nkwihorere. Kariya kana ndakagigira byanze bikunze. Ewa. None. Yihorere. Tukavana hano we. Dore mbana ari gushyiraho akababa. Baba cyane kimwa. No. Wowe ibintu tumaze iminsi sha urimo sha. Rega mwana. Tugiye kuyumva. Sha umaze kubyimba sha. Mwana, ariko sinabibona. Umaze kubyimba. Gasigaye kambaye. Umva se sha. Wenda ninginga Imana inyereke nyashi. Urabona njyewe urabona amaze kubishyira. Sasa imifupa. Reka muze munyiga. Sasa imifupa agiye ufite wakwerekana aha. Urabona yandusha se kano kana ni agapete mwana. Ako rero ubwo maze iminsi nawe imifupa sha. Ariko se sha debo. Urabona bana du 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 du. Bana ruzi ruzi. Wagira ngo yaje yashyizemo akabunga sha. Ntureba akazi kari. We. Karavuga bro. Wagira ngo ni umusazi wa karitsiye. Fata turebe. Bose mwereka ariko sha. Bambase mwene. Agatuza ni iki rero? Umva rero. Buriya rero akana kansajije mana kantegetse gutura kugira nzabone ko nzajya nkaka mana gakiza. Ariko mana Kavamahanga babaza kubwira. Niba uri kwibagirwa ikirego cyo gituzanye kano kanya. Kamaze mwake pasi cyane. Tuza kureba y'urusimbi sha. Ariko pose ariko se sha. Tuributse icyatuzanye. Zineza mvugo twakinye urusimbi ejo bundi. Amafaranga twari bavuze ngo uzayadu. None amafaranga twakinye urusimbi tukajya ari he wa kintu. Ntagira yazane. Ase mana umva nyine mbabwire mana. Reka ndakubwira ubuza ndakubwiye ni ugushyira hanze. Amafaranga mani garatuvunye bro. Umva nyine twakinye urusimbi ndetse nabibaguhanye kuramutse ukinye nabi cyaba bakakurya. Umva mani mani gabo kambaye mbabwire mana. Turebe ukuntu twiriye ukuntu yarangana. Ibintu byandakubwiye ukamye kuzana kuko nawe umuntu w'umusore uhuye ni baby nawe uriyaminiye amani. Ibyo n'amafaranga bihuriye. Reka mwana hari icyana maye nahuye nacyo. Amafaranga atari urusimbi nakaye. Mewa ndumva kukigigira. Reka agomba kuvana hano ariko. Turi kurwana n'iki? Turavuga ku mafaranga bro. Igihe tumaze twariye mu rusimbi gari he? None bose basi twumvikane noneho. Ntakumvikana ko hari. Urusimbi urakiruze niba baguhanyoko. Amafaranga mana, amafaranga niyo avugwa mana. Amafaranga niko gavugwa bro. Uzi iminsi umuntu amaze. None se mani sinababwiye ko ngiye kuyaka mama murabona hari uhari se. Denko rimwe. Kabaranga kabiri. Denko. Turashize noneho. Biniki binikira waba kunyicira abana kwa unyiciye abana niko ese papa kwenda kutwica muve hano muve hano. Ako boss umva mubwire ninjye nawe sha ninjye nawe we mayoneze wowe uramenera isosi. Aka ni akazi turimo rero twaregaretse. Bo ngiye kubabaza ibyo twari ni uko mugiye kubabaza ibyo nababwiye gukora mwarabikoze. Mpite mbaza nikorashe nta duhungu tugisita ku rukuta kubita. Murekera aho ngaho rero. Mama wanyu ariko se ubundi tutarajya kure mbanze mbabaze ikibazo. Ibintu nababwiye muri kubikora. Yego. Niko mama haryo cyana cyawe. Niko mama Odere. Harya bundi. Kati. Niko. Niko. Ni wowe byose ubitera mbona ari we byose ubitera. Kugira ngo urashaka kunderera abana gikorodo fence igisirikare cyara. Iki papa twakoze iki gituma dusohora. Ni gute mwifata? Ese ubundi ko mwambaye gutya mbona mwisiza ama make up n'ibiki byose mugiye. Tugiye gusenga. Mugiye gusenga? Sinakubwiye ngo nderera abana gikorodo fence. Mugiye gusenga? Baba badasenga. Mugiye gusenga. Mugiye gusenga. Mugiye gusenga. Winyicira abana. Basenga basenga. Winyicira abana. Baba badasenga se. Niko. Hano. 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 Nkubitira abana. Aba bana. Nkubitira abana. Niko aba bana ni wowe utuma badusuzugura, nako bagusuzugura, kuko njye hari Abana bamaze kuba bakuru. Nkubitira abana. Nkubitira abana. Aba bana nshaka kubarera Bamaze gisirikare. kuba bakuru. Nibo bagomba kwifatira umwanzuro. Umwanzuro bawufashe gute? Bawufashe gute? Njye narababyaye, ni gute ushobora kwiyegereza ibyombo ufite abana b'abakobwa bangana gutya mu nzu? Bazajya bazinduka babyose. Babyoza? Njye reka mbabwire mwebwe we, je t'abrike ce que c'est, madame Babura we. Nkubitira abana. Ni bose we. Nkubitira abana. Okay. Nkubitira abana. Okay, hey. Nkubitira abana. Ndo. Shh. Egerayo. Winkubitira abana. Egerayo, va hano. Winkubitira abana. Va hano. Winkubitira abana. Kandi tempo rero ntabwo biri gusa neza. Umujinya. Wowe ufite umujinya mwinshi. Nyine ndawufite umujinya. Ariko inkweto muraziriye ko n'ubu muracyazi cyane ko niwe meri. Ibyo twakoze kugira nyine mubabare byanyabyo. Shayo mupapa afite n'ubugome. Urareba imikweta. Oya nawe.